Uvuga iki? Oya ntacyo mfite cyo kuvugaho, ikintu navuga barubitire dufite muri Rwanda. Baje kwiga bose. Ari uwasifuye ari n'utasifuye. Nose mu nyungu byohereje ntabyo kunyura ku Rwanda. Yatinze gusimbuza. Mamadou Sahubwo ari he? Yagiye he? Ikibazo. Umenye bamenye ngo yarwaye. Ariko atinze gusimbuza ibyo ajya bigira. N'ukuntu yari yakoze neza kuri Murera, nkumbaze byongeye byivanga mwarimu, nuko nyine tubonye rimwe nta kundi. Ikindi kintu navuga mbere yuko APR kino umukino wa nyuma usoza Fazare na El Hilal ni ku bakinnyi batabonetse, hari Mamadou, hari na Clement. Abakinnyi bombi umutoza yavuze ko barwaye, bikaba ari nacyo cyabaye ikibazo. Nk'umukinnyi Mamadou turamuzi yasimbuye, tuzi pressing yiwe ahesha hanini ikunda kubyara umusaruro, ariko byarangiye ari 0-0 kuko batabonetse. Clement turamuzi mu defenseur bwiwe, ajya atsinda n'ibitego by'imitwe byo kuri kona cyangwa se kuri igitego, nubwo wajya kuri VAR, nubwo VAR iri kubihari cyane igitego nawe na VAR yakemera, nubwo banasubiza amashusho inyuma yakemera. ahubwo turifuza ko uramusifuzi yahanwa by'itegeko. Urakoze cyane kuko uvuga iki? Oya ntacyo mfite cyo kuvugaho, ikintu navuga barubitire dufite muri Rwanda. Baje kwiga bose. Ari uwasifuye ari n'utasifuye. Nose mu nyungu baba bamuduhaye ngo professionnel international agasifura imikino nyafurika, agasifura ibintu nkabiri. Ubusa bari munsi bameze gute? Kiriya gitego ni cyose koko, ariko kiriya gitego no mu mateka cyacyari ubute kibicyase. Ni nabwo bwa mbere mbonye APRFC dutsinda igitego cyiza. Umuntu akanga igitego nka kiri, abantu twagiye mu bicu twakuyemo imyenda urakacanga byibuze tunabibona cyiko. Ndababaye cyane. Nicyo babwira abafana ba APR? Icyo nababwira cyo nyine kipe ni yacu. Twitwa abafana turishimye cyane, ariko umutoza nawe ntiyaturyohereje uyu munsi. Abimenye ntabwo yaturyohereje, ntabyo kunyura ku Rwanda. Yatinze gusimbuza. Mamadou Sahubwo ari he? Yagiye he? Ikibazo. Umenye bamenye ngo yarwaye, ariko atinze gusimbuza ibyo ajya bigira. N'ukuntu yari yakoze neza kuri Murera, nkumbaze byongeye byivanga mwarimu, nuko nyine tubonye rimwe nta kundi. Sawa. Yes, turi kuri stade Amahoro aho match ya El-Merreikh na APR imaze kurangira ari ubusa ku busa. Yari match y'ingufu cyane, yari match y'imibare, aho wabonaga aho mutoza yiganaga n'undi, aho abakinnyi bacunganwaga ku mpande zombi, ariko match irangiye ari 0-0. Match y'ubusa ku busa, yego biragora kuyisesengura, ariko nk'umuntu wicaye nkayireba nk'umukunzi wa APR, reka tugira akantu gato tuyivugaho iyi match, cyane ko nubwo izi kipe twakinaga umukino wa Rwanda Premier League, ariko uyu mukino ngira ngufata nk'aho ari mpuzamahanga. Ati kubera iki? Aya makipe nta gikombe azatwara, arimo araharanira ishema. Icyo ni icya mbere cyatuma uyu mukino ukomera ukaba mpuzamahanga. Aya makipe arimo arashakira forume azakoresha mu mikino mpuzamahanga ya CAF Champions League na CAF Confederations Cup hagati ya El Hilal na El-Merreikh. Uyu mukino rero impamvu nawise mpuzamahanga ni uko APR ariyo kipe bigaragara nk'aho irimo irusha izindi zinangaha mu Rwanda gukomera, kubera ko 29. Uyu mukino rero waje kuboneka mu gitego kimwe ku busa cyatsinzwe na Dawudi, ariko umusifuzi ntiyakemera. Yavuze ko habayeho kurarira, ntiyemeranywa n'abafana, ariko nk'uko muri kubibona ku mashusho, ubwo namwe muze kujya muri comment mutubwire, se umukinnyi yari yaraririye, yari yakoze ikosa? Kuki umusifuzi atemeye iki gitego? Dukomeze tuganire turebe. Hanyuma APR isigaje umukino umwe izakinamo na El Hilal. Uyu mukino niwo uzasoza Fazare kuko ni ikirarane. Noneho tugahita dukomeza na phase retour, kuko phase retour ariyo izasobanura ibintu ku ikipe izatwara igikombe. Nubwo izi kipe zo muri Sudani zaza bizambere zigakurikirana, ariko ikipe izaza ku mwanya wa hafi yo mu Rwanda nize gukana igikombe. Nubwo ikipe izaba ya mbere yo hanze izahabwa igikombe, ariko ntago kizabara, ni nko kwishimira. Ubona ko zongeremo ingufu muri Rwanda Premier League izi kipe, cyane ko imikinire y'amakipe yacu level yarazamutse. Ukabona ko rero bizafasha amakipe yacu gukomeza gutera imbere no kugura abakinnyi bashoboye kandi bakomeye.
Ikindi kintu navuga mbere y'uko APR ikina umukino wa nyuma usoza Fazare na El Hilal ni ku bakinnyi batabonetse, hari Mamadusi hari na Clement. Abakinnyi bombi umutoza yavuze ko barwaye, bikaba ari nacyo cyabaye ikibazo. Nk'umukinnyi Mamadusi turamuzi yasimbuye, tuzi pressing yiwe ahesha hanini ikunda kubyara umusaruro, ariko byarangiye ari 0-0 kuko batabonetse. Clement turamuzi mu defenseur bwiwe, ajya atsinda n'ibitego by'imitwe byo kuri kona cyangwa se kuri kufura, nawe ntiyabashije kuboneka. Ariko turaza gukurikirana amakuru turebe niba umukino wa El Hilal bazakina, niba abakinnyi bombi bazaba babonetse. Iyi nizabikora ari ndifuza ko mwakora subscribe kugira ngo amakuru y'imikino nk'aya ngaya mujye muyabonera ku gihe. Ama live ku kibuga turayakora kugira ngo mujye mubona byinshi byerekeye siporo. Bifuje kugubwa neza, murakarama. turi ku mahoro aho match irangiye APR yari yakirije El Merreikh. Ni ikipe ikina shampiyona ya Sudani kubera ibibazo by'intambara bihari. Murabizi ko yo na El Hilal byasabye Rwanda Premier League ko baza gukomereza shampiyona yabo mu Rwanda bitewe n'uko bakunda gukina amarushanwa mpuzamahanga, kandi iyo amakipe amaze nka journée 5 badakina, urabizi ntabwo baba bemerewe kwitabira amarushanwa mpuzamahanga. Niyo mpamvu basabye Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda ko yabemera bakaza gukomereza igihe cyabo inaha mu Rwanda. Match irangiye ya El Merreikh n'ikipe ya APR binganyije 1-1, ariko umusifuzi ntabwo yatanze ubutabera ku buryo bukwiye. Kiriya gitego cya Dawuda Yusufu njye nabonaga ari cyo. Ndi kumwe n'umukunzi wa APR ukomeye cyane, reka agire icyo atubwira kuri iyi match irangiye 1-1, aho benshi bari kuvuga yuko abasifuzi batigeze batanga ubutabera na gato. Abatwibye rwose kirangira igitego, n'umuntu wabireba wese cyari igitego, nubwo cyabari mu Bwongereza cya gitego bacyemera, nubwo wajya kuri VAR mu Bwongereza niho twavuga ko VAR yaha mu Bwongereza ireba. Kiriya ni igitego cyiza cyane, nubwo wajya kuri VAR zose z'isi cya gitego bacyemera. Batwibye n'andi magambo mfite kuvuga, ariko kuhagarika uramusifuzi azahanwe itegeko, kandi na Rwanda bigeho rwose irebe, kuko baraduhemukiye amanota 3 barayatungurije. kandi abantu ndewe nduvuga ubu ngubu rwose byanancanze rwose, cyari igitego cyiza cyane kabisa. None se iyo urebye wagira inama APR ko yarega muri Rwanda Premier League uramusifuza agakurikiranwa, urabona byagenda gute? Oya bamuhana pe, uramusifuza bamuhana kubera kuko kiriya gitego cyari cyo. Noneho urebye ukuntu twari twazamutse twasireguye, wenda ibyo guserebura tubivemo, ariko kiriya ni igitego nubwo wajya kuri VAR, nubwo VAR iri kubihari. Kiriya ni igitego nawe na VAR yacyemera, nubwo banasubiza amashusho inyuma yacyemera. ahubwo turifuza ko uramusifuzi yahanwa by'itegeko. Urakoze cyane kuko ubusesenguzi duhaye, ariko nk'abakunzi ba APR ntimucike intege, tuzihorera muri match ikurikiye ireturo, tuzihorera kabisa. Oya igikombe tuzagitwara, umusifuzi ntabwo atanze ubutabera, ariko hari igihe bizakunda tukayitsinda abo basifuzi. Oya nubwo bagiyeho igikombe tuzanagitwara, bahatwiba batatwiba, igikombe tuzagitwara. Ibikombe byose biba ari iby'umwanya. Murakoze cyane mwe mwadukurikiranaga ku Muyoboro Izabikora TV. Turabusaba gukora like, comment na share, ariko abakunzi ba APR ntimucike intege, bizakunda. Murakoze.